Wemeye icyaha kuri ikipe nto, ikipe nka APR. Ugomba gukina udefanda. Ariko ibihe birahinduka kabisa. Ariko Mana ishobora byose, ukambwira nka Jimmy Gatete na Karekezi bari kumwe na Sibo, ukambwira ngo barasubiza bari Manfred Kizito, Nyamukandagira Didier Bizimana yambaye brassard ari kapiteni, Ndanda yambaye ipantaro ari mu izamu, abazamu bacyambara amapantaro. Jimmy muri se afite couloir, Makuye afite indi, Zamalek Silengo. Bajya imbere yaguhitana, ntabwo yabikwemerera. Jean Marie Generals, mubwira uriya mutoza ko Nyamukandagira ntikini isubiza inyuma, RDF ijya imbere, Nyamukandagira isubiza inyuma gutya. Zandani mu gutangwa kw'amafaranga niho ibanga riri muri Rayon Sport. Duhora tuvuga ngo Rayon mushyire hamwe mbere yuko tujya mu kibuga, ariko akantu Ibera akomojeho kararyoshye cyane. Ndikumana ku munsi wo kuwa kane yabwereye ati: "Sindi bukore imyitozo," ntiyanayizamo. Abandi bari bacumbitse muri Oasis hariya kwa Jean Fidele mu Karumuna, yanga kujyayo. Baramubwira bati: "Basi mu gihe turi gushaka amafaranga, duhe pasiporo yawe tugusabire work permit," kuko mu Rwanda uramutse udafite work permit, Rwanda Premier League yavuze ko uzajya uterwa mpaga. Niyo yaba yarangiye uwo munsi, umukinnyi agakina atayifite agomba guterwa mpaga iyo ari umunyamahanga. Arayibima. Umutwe urashyuha, ubwo babibwira Perezida Tade, kuko bari bamuhaye miliyoni 4 asinya, banamubwira ko shampiyona nijya gutangira bazamuha izindi enye zikaba umunani, banamubwira ko izindi umunani bazazimuha mu mwaka wa kabiri, kuko ubundi rero yamuguze miliyoni 16, asinya imyaka 3. Bari bavuganye ko bamuhenye akigurwa, barazimuhaye, bamubwira ko mbere yuko shampiyona match ya mbere iba bamuhenye. Izo nizo yasabaga, enye gusa. Izindi umunani zari kuza muri saison ya kabiri. Icyabaye ni iki? Yahize amafaranga, Tade ayabona nimugoroba, abwira umukinnyi ati: "Sanga abandi mu Karumuna." Agent wawe Aruna bakunda kwita Rakitic, ufite abakinnyi benshi b'Abarundi. Niwe wazanye ba Beti. Ubundi bamwita Abedi Lokando. Buriya na Biryimana ni izina yateretseho nyuma. Ubundi Abedi ni abahungu ba hariya Ifizi muri Kongo, ni ababyeyi babo bakomoka, bakaba barambutse nyine za Tanganyika bajya guhaha i Burundi. Birasanzwe, Amazina ye ya nyayo, barambuka. umuhamagaye Lokando nibwo wumva cyane. Bamwita Abedi Lokando. Lokando. Abedi Lokando Nuko niyo mazina ye. bamuhamagara. Ariko Ndikumana we akaba Umurundi pire. Uyu we ni Umurundi, ntabwo ari Aba Umukongomani. bavuga n'Ikirundi. Ikirundi. Uzi ko avuga indimi enye se Ndikumana? Turamugira Icyongereza, Igifaransa, Ikirundi Igiswahili n'Igiswahili, n'Ikirundi. yego. Yavuye muri Ubundi yakoze Turukiya. interview mu Cyongereza Zose nyuma ya match. n'Igifaransa. Yakiniye muri Turiki biranga, ajya no muri Libya mu cyiciro cya kabiri. Noneho niki cyabaye? Iyi affaire bamaze kuyimenya rero, Rigoga ko amafaranga miliyoni 4 ari buboneke, aje aho yaramubwiye ati: "Genda ujye mu Karumuna." Ubwo Muvunyi iyo nkuru imugeraho ko umukinnyi atari ari kumwe n'abandi. Ariho mbwira abareyo ko ubumwe bwanyu ari ikintu gikomeye. Urabona ubu hasa n'ahacitsemo ibice, ngo Muvunyi, ngo Tade, ngo ibiki. Aba bagabo bose ni abakire, bakunda Rayon. Mpora nsaba Imana ikintu, sinzi igihe nzakibonera, ni ryari nabona aba bagabo bahuje, bashyize hamwe, aho kugira ngo twe nka media tubacemo ibice, ngo haze side ya Muvunyi, haze side ya Tadeyo. Kuko kuvuga ngo twirukanire Muvunyi mu ikipe, Tadeyo ngo Muvunyi atwica ikipe, ngo abasaza ntibabishaka, ni uko utazi akamaro ka Muvunyi. Kuvuga ngo Tadeyo ngo ntashoboye kuyobora ikipe ntayivemo, ni uko utazi imvune ze n'amafaranga atanga muri Rayon. Njye twaraganira hamwe ngo iyi saison maze gutanga miliyoni zirenga 50 zanjye ntishyuza Muvunyi. Abakinnyi benshi b'abanyamahanga baje niwe wabategeye. So, ubakeneye bombi. Mureke kumva babwira ngo mufate iyi side, amakampeyini, ngo aba nibo bashoboye, ngo ntasho ah. Twabagira bombi kandi bagakorana neza, birashoboka. Niki rero Muvunyi yakoze? Muvunyi yahamagaye Tadeyo, aramubwira ati: "Tadeyo, hano hari sheke. Nari narakwemereye ko nzagura umwataka ariwe Bingi Bero, birangira Byakunda. tutamushimye, aragenda, dushaka Bareke ntiyaza. Aya mafaranga nari nemeye y'umwataka ni isezerano nahaye abareyo. Reka nishyure izo miliyoni 12 zari zisigaye, Ndikumana ibye birangire." Ndikumana miliyoni 12 Muvunyi yarazitanze, zisanga zazindi enye Enye. bamuhaye mbere za 16. Ikibazo cye kiba kirakemutse, umuhungu ajya mu myitozo, ajya mu kibuga yishimye. Ndikumana rero wabareye uyu nguyu bibazagaho, Ndikumana buriya story ye iratangaje. Ndikumana ubundi atangira gukina i Burundi yakinaga gatatu, ariko babona yifitemo ibintu byo gusatira neza, baramwimura, bamujyana imbere, bamushyira kuri couloir y'ibumoso. Bimwe bya Gareth Bale. Yego. Neza rwose, utanze urugero rwiza. Ageze kuri 11 babona ni sawa, aranatsinda, aba n'umwe mu bakinnyi beza i Burundi. Noneho muri Aigle Noir aza kuvamo, abanza kujya kugerageza muri Turikiya amezi 6, ntibyakunda, asubira i Burundi, ajya muri Bumamuru, ayivamo aje gusinyishwa na Kiyovu 2024, bihurana n'uko Kiyovu yari yabaninzwe na FIFA, Yego. ntibamwandikisha, ahita ajya muri Libya mu cyiciro cya kabiri. Agezeyo arakina. Abakinnyi b'Abarundi benshi bakunda gukorera vakansi inaha, noneho araza na ba Runo niho baba bari, aja we. Ariko Rayon imirito rero myinshi y'Abarundi yaburaniwe i Nyamirambo rwose. Byarangiye regira Imana. Njye navuze ndi kogeza match, ntibanza ya mana bavuga y'u Rwanda ijya yirirwa ahandi igataha i Rwanda. Ubanza uwo mugoroba yaratashye, arabaza ati: "Mercato irarangiye, Rayon ifite umwataka?" Bati: "Ntawe." Imana ati: "Reka mbaho umwataka." Ni Imana yamwizaniye umwataka, aba arabonetse ku mafaranga make. Tekereza nawe, amafaranga miliyoni 16 imyaka 3. Uyu mukinnyi bavuga yuko qualité ze afite eshatu zikomeye kurusha izindi ni izi: iya mbere, aho bamushyiriye ku 9, akinisha amaguru yombi, indyo, imoso, bivuga ngo afite amashoti aremereye. Twarebe nka kufura yateye kuri Vipers asimbuye, ni muzima pe. Afite icyo bita frappe, afite amashoti, afite mu maguru nyine yarakoma, afite imyitozo mu maguru. Qualité ya kabiri, afite igihagararo cyiza, ni teza ba Sarpong, ni géant, arakomeye, yazamuye Afite n'imyitozo. agapira ku ifoto bashyize kuri Six inuza packs. ya Rayon. Six packs. Kuri iyi kuri paka Vibe. yanjye imwe n'igice n'aka kada kari hasi, yifitiye esheshatu zibaze. Yakoze umwitozo ameze nka Ibe, ariko nawe rwose Ibere rero afite Urantunguye. ikibazo. Shyiramo igikoma cyishimye umukore ka gym, jya ukora ipine. Ibere uramvanze, utanze urugero rwose nawe. So arakomeye, biramufasha gusimbuka, akaba afite icyo kintu cya resistance mu kirere. Niyo mpamvu umupira w'umutwe yatsinze wa kabiri waryoheye abari. Azi no guhagarara. Qualité ya gatatu urayivugiye, wahita ukomerezaho. Azi guhagarara. Cyane. Positioning. Igihe cyose Ubwenge kabisa, igihe ahagarara cyose neza. yisanga ari unmarked. Cyane. Igitego cya mbere n'igitego cya kabiri, igihe yatsinze ama free head. None njyewe ikintu nenda kubabaza ni kimwe. Uyu mukino mwabonyemo ukuboko kwa Fahamia, cyangwa ni kimwe mwavugaga ko ubu ikipe ya Rayon Sport ifite abajene bazi ikintu bashaka mu kibuga n'icyo bagomba gukora? Njye navuga ko Afahamia yitondere iriya système ya batatu, kuko nawe ibyo twanengaga Man U, ntaragira abakinnyi bakwiye. Izi ni match mu gitangira, ariko kuri za Singida niyo butumwa bwamugeraho. Abana bitwa ba Paul Sindi Jesus uhengeka, ba Serumogo uhengeka, ukexpoza impande zawe, ushobora kuzabona ibintu bitoroshye. I prefer ko yakina défense à 4 kugira ngo bimworohere kuzibira neza na médiane ifonctionne, idafite tasks zo kuzajya isubira inyuma cyane, kuko niba baba bahagije Anarekipera inyuma. abakinnyi be beza, kuko afite abawinga beza bakamufashe kuri izi match za international. Reba nko gusimbura kwa nuza kwa Kwa Aziz Basane. kwa Aziz Basane. Mwaretse nkaba ariho mbajyana, kuko mu gice cya kabiri amaze guhindura uburyo bw'imikinire akajya kuri 4-3-3, hamaze kwinjira Bed, hari Bagayogo, mbere yaho gato hari hinjiye Basane. Muri défense afite Rushema, Kabange, Fabu na Serumogo, yamaze kubarinya neza. Mu by'ukuri nanone hagati mu kibuga nyine afitemo Richard, Abedi na Magruare. Twahise tubona agapira kari kugenda nk'uko twabibonye Mbere kuri yakinaga Vipers. muhangayiko, kuko mbere mu gice cya mbere Kiyovu Sport Ku minota yaramwatatse reka pe. nuko itari ifite rutahizamu. Ku minota 24 ikipe ya Kiyovu Sport, uyu mujama Sinje wenyine ari kumwe na Paveri, yamaze no kumwemerera ko atera. Yitwa Moses, ni Moses Sinja. Ngomani baje. Paveri yakuyemo one on one nyinshi. Bari kumwe nabo, abaganura mu mukino. Ariko ngira ngo wenda icyo Rotifingiye amaze kugaragaza, amaze kwereka abantu ko yatsinda ari gukina système y'abadefanseri batatu, ariko kugira ngo akwemeze ko na bane yayikina akanatsinda, nabyo arabihindura, kubera ko iyi ni inshuro ya kabiri akinnye batatu mu gice cya mbere, icya kabiri agakina bane. Ku buryo wamugira No kuri inama nko Vipers. kuri Singida ko yabikina. Bo ubwo bizaterwa wenda n'uburyo azaba yapanze, ariko njye icyo namushimira, ntabwo agitsimbaraye Ntabwo cyane ari nka kuvuga ngo Ruben Amorim. nakinnye batatu nta kindi cyaba. Ni ukuvuga ngo kuri Vipers igice cya mbere yakinnye batatu, icya kabiri yarahinduye yakinnye bane. Noneho afite ukuntu ayinjiramo neza, kubera ko aba afite Sindi Paul Jezi, amuvanamo agahita ajyanayo Fabrice, uyu mwana uri sérieux cyane kabisa. Cyasi. Ni umuhanga cyane, Ikipe, ubafashije. ntidusoze tutavuze ikipe ya Kiyovu Sport. Kiyovu Sport mbere twavugaga ngo yagiye ku isoko, yarahashye, mwitega ikipe ya Kiyovu Sport. Yewe munafata ijambo mukeze Cedric, yagize umukino Yakinnye mwiza. neza pe. Kiyovu Sport yabuze iki mu by'ukuri muri iyi match? Kiyovu Sport ni ikipe itari mbi, ariko ifite abakinnyi benshi bashyira asa n'iri kumenyerana. Ntiyagize umugisha wo gukiringa match mu minota 30 ya mbere, kuko yari yatatse Rayon, yayirushije imipira iri kwinjira mu rugo rw'amahina. Rutahizamu yarushije ibitego bidahushwa, 1 contre 1 na Pavel Nzira. Navuga yuko nyifitiye icyizere uyu mwaka, kitari cyo gutwara igikombe, aricyo cyo ko ari ikipe iri compétitif yahatana. Vis-à-vis iyo bakinaga Rayon Sport, motivation kuri Rayon yari hejuru cyane, kuko hari abagabo nk'uwitwa Mike yari yatanze 2000 by'amadolari, hafi miliyoni 3. Umugabo witwa Ferdinand uyobora iyo bita Manifa, afite printing house ikomeye, yari yatanze miliyoni. Abakinnyi babaye prime y'160,000. Menshi cyane. Nyamara mu gihe muri contrat z'abakinnyi ba Rayon handitsemo 40,000 kuri match gagnée. Biragaragara yuko gutangira shampiyona bari bazi iyo pressure ihari mu buyobozi n'ibindi, bashaka gukorera umutoza, bashakaga nyine gupuruva ko ari abagabo. Ni match batsindishije umutima, ahubwo igice cya kabiri maze gusimbuza nibwo bakinnye neza kurushaho. Wenda njye ukwanjye ngenda uyipanga Murera 11, Abanyarwanda barabakunda. Ariko ni nkanjye, ntabwo ndi hafahami. Mu izamu nahashyira Pavel, kuri kabiri ngewe nahashyira Kabange aho kwishyira Serumogo, kuri gatatu nahashyira Fabrice. Umutima wa défense, Emery ameze neza, akwiye gukinana na Youssou Diagne n'aba yaragize imyitozo ihagije. Rushema, Rushema we! Rushema azawusiga. Ubwoba, Rushema. Rushema azawusiga. Reka dukomeze, reka dukomeze. Komeza, iyi Gatandatu niho Rayon njyewe mbona ifitemo ikibazo. Sefu ntabwo umwemera neza, ndabona ataruzura neza, kandi Richard aryoha ari ku 8. Umwe muri abo yashyira kuri gatandatu umeze neza. Nta kibazo. Nta kibazo. Washyiraho nka Richard. 8 akwiye kuhashyira umuntu witwa Abedi Gruwari, akaza ku 10, cyangwa se bakagurana umwe agakina 8 undi 10. Abarundi Babyiyumvikane. Ubonye ko bazi no gukina. Yego. Hanyuma uruhande rumwe, njye ntabwo nakina ikipe ya Rayon Sport idafite pace ya Basane. Azizi. Ndamwemera bya hatari. Kandi noneho Arinjira. abareba box gusa, abareba box gusa yagira icyo Ariko bareba. ishize yari vuba. Abareba box gusa. Ubundi niba ashaka abataka babiri, Fall Ngagne abaye yarakize, yakwatakana na Ndikumana, ariko mu gihe ataraza, Rutsiro akaba agira yatakana pressing nziza. Yego, akaba yatakana na Ndikumana. Ndikumana akaba Uravuga asa Yves. n'uri ku 9, noneho Yves asa n'uhengetse ku ruhande gato ibumoso. Icyo nkubwira rero, isomo rimwe nayikuyemo dusoza, iyi Murera ntiragira automatisme, ntiramenyerana neza, ariko ifite umutima, ifite n'ubushake. Kuri nyamukandagira iri gukambakamba idafite imyitozo, shampiyona izaba igenda, tuzaryoherwa cyane.